aba banwanu rumogi ngenda base banwanu rumogi bamera kuri umwe barayije hari abakaza basaze ari nundi munyonze bikiyanga mwene wabo wundi urumva isa 10 zirenze y'iminota 27 ndi mu gasantere ka Karuma mu murenge wa Jabana aha abaturage bakubise buzuye inama idasanzwe yateranyije abaturage bangana gutya imbaga bashungereye umusore bivugwa ko asanzwe akora akazi ko gutwara abagenzi ku magara bazwi nk'abanyonzi ariko nawe bigaragara ko yanywe yagasembuye afite isindwe ryinshi ahangaha nta kindi bamushungereyemo ngo ni nyuma yo gurimagurwa n'abasekirite ba kampani ya Isco ngo nyuma yo kugerageza gushaka kwambura imbunda uyu musekirite wa kampani y'umutekano ya Isco urinda iki kigo gisanzwe cyakira amabuye y'agaciro azwi nka gasegereti giherereye muri uyu murenge wa Jabana babanyanze bari bambaye umuntu imbunda nyine bo bari basinze barazamuka arafite icupa baritamwo hariya musekirite wabwiye ati ni muri toragure mu gicupa mutayeho ngaho bahita batoroma bashaka kumutera bari n'abanyonzi bari basinze nyine bari bavuye kunywa nanjye ndi umunyonzi nari mparitse hariya noneho baraje barafite inzoga iziraza barangije baraje bahagara hari abamotari bahagaze baparika igare baranywa noneho icyuma bakimaze bagiteramo hano mu ndabyo sekirite yicaye ahangaha arabahamagara bavuga ati nibakuremo icyo cyuma batayemo hariya aho yango bagikuremo bahise bafata amabuye basanga sekirite kuyamutera bafasha amabuye yagiye gutera sekirite sekirite nawe yegera yafite n'imbunda noneho sekirite akajya abahunga bakamusatira ubwo njyamo ngiye kubakiza sekirite bamuhirika hariya mu hariya mu ndabyo birakwiye kuba akagombye guhirika umusekirite afite n'imbunda ari mu kazi ke ntago bikwiye rwose ni inzoga ni ubusinzi bwawe bateye bamaje gukinaga mu kigo sekirite aguruka ahangaha ku ntebe yari yicaye harababwira ati ibyo bintu mukoze si byo icyo cyuma mujugunyemo hariya ni mugikuremo mushaka aho mujya kukijugunya cyangwa mubijyana aho mwabinywereye baho kugira ngo babyumve bahise bamwataka bamubwira ati ko nta kintu watubwira ngo n'ubundi uri imbobo wowe ngo reka tugukome ahubwo ngo niba uri umugabo gira uwurasa ubwo rero twebwe twari turano tubireba nk'abakarani bahangaha za tuvuga reka bariya batipe bateje iki kibazo reka twebwe tubagarure tubazane nivyo ngo umusekirite arahohotewe arahohotewe cyane hubwo cyane rwose ahubwo ndi kubaye yari umuntu mwiza hakorwa gukurikirana bariya abantu nifunga mutwe ryabo nibumve yuko ubusore ari bwo bugomba gukora mu gihugu bari bagiye kuyimwambura niko tuhabaye bafashe amabuye atatu umwe ibuyibuye bari abantu batatu ati turanayikwambura ugira uburasa nawe tukwica ati ntabwo warasa n'umwe aba baturage bashima imyitwarire y'uyu musekirite wa kampani ya Isco ngo kuko yaza gufatwa n'uburakari yari kuba yarashe uyu musore ngo ariko Imana ikaba yakinze akaboko ndetse nawe ikamuha kwihanganira ibimubayeho Imana iha umugisha musekirite kuba namurambura aha ngaha iyo ushaka aba yamurasa urumva uyu nguyu bahora basinze aba banywa n'urumogi ngenda base banywa n'urumogi bamera kuri umwe barayije hariya abakaza basaze ari n'undi munyonze bikiyanga mwene wabo wundi urumva banywa n'itabi gise barangiza bakaza no uko bari bagiye kutuma n'umugabo akora agisida ahangaha nta mpumu nawo aho n'ikibazo ntabwo mwabisamukiraho ku ruhande rw'uyu musekirite yaruciye ararumira yirinda kugira icyo adutangariza nubwo mu majwi yavuga ko ngo ibyari bimubaye hari agahomamunwa ngo nyuma yo kukumira aba basore bari bafashe icupa ry'inzoga bari barimo kunywa ngo bakaritera mu mbuga z'aho ari ndeye abasaba kurikuraho ngo bakende inkamba z'amabuye ngo bakazimutera ibyatumye banamwataka ngo bashake kumwambura imbunda aha haje kugera imodoka y'isuku n'umutekano yo mu murenge wa Jabana uyu musore utungwa agatoki mu gushaka kwaka imbunda uyu musekirite ubwe ahita yishyikiriza iyi modoka ndetse anasaba ko bakagombye kumuha umwanya w'imbere ngo yicaremo ajye kubasobanurira akaga yahuye nako ngo kuko we gufatwa kwe abifata nko kurenganywa mbagiye gukiza mbuguje raporo maje kubakiza nzamuka n'igare ryanjye bari kuyari haruguru mu kiryabarezi ndi kwitahira amajije kubakiza ubwo ngubwo mba nirukanywa n'abakarani babiri
ariko abagenzi baravuga ko wiyenjeje ku musekirite nge nako nabigenjeje umbabaza n'abamotari bari bari hano sinigeze ndenga iriya borodi nari ndimo hano muri kaburi dore uko bangize ngo fite igikomere bamwe mu baturage bavuga ko muri kano gatantire ka karuma ukomeje kugaragara urugomo ndenga kamere ngahanini ruterwa n'ubusinzi ibyo basaba ko inzego z'umutekano zakagombye guhagurukira ikibazo cy'ubusinzi bugaragara muri aka gace ngo kuko hatagize igikorwa bizabyara ikindi kintu kitari cyiza mu gihe byakagombye gukumirwa mu maguru mashya. BTN TV mu gasantire ka Karuma mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. Kuri uyu munsi isi muri rusange zirikana umunsi mpuzamahanga wahariwe kubona ni umunsi wabaye hegerezwa ubuvuzi bwo kubungabunga amaso mu bitaro bya Masaka mu mujyi wa Kigali, aho bamwe bafite uburwayi bwishaza mu maso bagaragaje ko bishimiye kubonera ubuvuzi bw'amaso hafi yabo. Ndagumye ko nafashwe abigenda baje gutekereza ngo nagakoko ishize mu mutwe agakoko ibyasi ntibyakunda ubwo bisimo kuza kwa muganga barebyemo basanga n'amashaza atangiye kuzana ngo nakomeje gucyo ku kuza kwa muganga gucyo nivuje amaso kuva mu kwezi kwa mbere mbese nabishe nyine nagezeyo nafite transfert kuza turi mu kwezi none i promotion leta y'ubumwe bw'igihugu yadutekerejeho nuko promosiyo izanga imasaka naje gufata transfer yange bishenye nuko promosiyo mbona nagengezweho mbese narebaga amaso narebaga neza mbese no gusoma bibiliya yari imaze kunanira ariko ubu ngubu ndabona amaso atangiye guhumuka bikomereje aha ngaha rwose byaba ari ishema rikomeye cyane mbese nagiye mbona ntareba neza ngo ngeze aha ngaha barebyemo basanga atangiye kuzamo amashaza ubwo nikuvuga ejo n'ubundi n'amashaza babazemo babanje kubagarira rimwe nyuma bazongera bakurikije iminsi imbere irimwe rya kabiri ariko rwose ndabona amaso agenda ahumuka areba neza numvaga ntarora n'umuntu simbashe kubona isura ye ugacaho ukagenda nkabona ko uri umuntu ariko simbona isura yawe ntigendera kandi tunaziranye nabashishikariza kugira ngo nabo babashe kuza kwivuza kuko umuntu akira vuba nta kibazo. Inzobere mu buvuzi bw'amaso Dr. Mutangana Francis agaragaza ko uburwayi bwishaza mu maso busaba kwikurikirana gashoboka wisuzumisha mu rwego rwo kubwirinda. Uburwayi bwishaza ntabwo ari ibintu byoroshye kubwirinda kuko akenshi buza uko umuntu agenda asaza, ni indwara ikunda gufata abantu bakuze. So akenshi ibyo ntiwabyirinda, habamo kubwira abantu akenshi wenda gukoresha marinette ya antisoleil ariko ibyo nta bushakashatsi bubyerekana ko byatuma ishaza ritaza kuko n'abazambara barayarwara. Hari impamvu nkeya nanone zo dushobora kwirinda ishaza zimwe mu nk'uburwayi bwa diyabete nk'impanuka zikora ku maso cyangwa se nanone abantu bayavukana. So muri rusange akenshi usanga atari uburwayi wakirinda ariko ni uburwayi bugusaba kujya kwa muganga kwisuzumisha iyo ugeze muri iyo myaka kugira ngo bigaragare. Indwara z'amaso ziri mu za mbere zimwe zituma abarwayi bajya kwa muganga kwivuza iyo tugereranyije. Abaganga wenda bahari turi nk'abaganga 20 ariko bose ntabwo ariko bafite ubushobozi bwo kubaga ijisho, abashobora kubaga muri abo ni nk'abaganga nka 12. Dr. Joel Bahoza, umukozi ushinzwe ubuvuzi bwihariye muri Minisiteri y'Ubuzima, avuga ko hagiye kongerwa ubushobozi n'ubumenyi mu bigo nderabuzima ku burwayi bwibasira amaso. Ingamba Minisiteri ifite ni ugukora ubukangurambaga muri community. Nk'ubu muri uyu munsi tujye gufungura ukwezi ko kwita ku buzima bw'amaso. Muri uku kwezi rero dufite ibikorwa byinshi, harimo n'igikorwa cy'ubukangurambaga cy'abakozi ba centre de sante cyangwa ibigo nderabuzima bizajya bimanuka bikagera mu baturage kugira ngo bibigishe uburyo bashobora kubungabunga ubuzima bw'amaso, cyane cyane ko 80% bw'indwara z'amaso zishobora kwirindwa. Indwara y'ishaza ingamba tuyifitiye ni uko igomba kugaragara hakiri imbere kugira ngo n'inzobere zivura ishaza cyangwa se zibaga amashaza zibashe kuribaga itaragera ku rwego rwo uri hejuru. Ibindi duteganya hamwe n'abafatanyabikorwa bacu, hari ibikoresho byo kubaga twabasha gushyira mu bitaro 33 mu gihugu, twagendeye ku bitaro bidafite bitari bifite
ibindi bitaro byaragerageza kugira nuko tuzohereza abantu kugira ngo bigishe abantu ku bitaro buryo bakoresha ibyo bikoresho abo bantu rero nabo akaba ari bozongera kumanuka ku bigondera buzima kugira ngo nabo bigishe abo ku bigondera buzima abo ku bigondera buzima rero nibo bazajya muri mu baturage kugira ngo babashe kubigisha ubuzima Ubushakashatsi bwakozwe mu kwirinda no gukumira icyateza uburwayi bw'ubuhumyi bwakozwe mu mwaka w'2015 bwagaragaje ko umuntu umwe ku ijana mu bari hagati y'imyaka 50 kuzamura babana n'uburwayi bw'ubuhumyi naho mu bushakashatsi bwakozwe hagati y'umwaka 2017 kugeza mu mwaka 2022 indwara z'amaso ko zakomeje kugenda ziyongera naho abagera kuri 49 ku ijana bivuje uburwayi bw'ishaza migondera buzima byagaragaje ko inzego z'ubuvuzi bw'ibanze ukeneye kongerwa ubushobozi n'ubumenyi ndetse n'ibikoresho mu rwego rwo kubungabunga neza abafite ubwo burwayi nk'uko byagaragajwe Janvier Kamanzi BTN TV mu mujyi wa Kigali